Muri iyi si yihuta cyane ndetse aho buri wese yishyira akizana mu kuvuga uko yumva ibintu, abantu bavuga make cyangwa se badakunda gushyira hanze ukuri kwabo, biyumva nk'aho batandukanye n'abandi ndetse bakumva abandi bantu batabibonamo bitewe n'imiterere karemano yabo. Gusa ibi ngibi ntaho bihuriye n'uko abantu batakwishimira mu buzima. Ni abantu bakundwa kandi ni abantu bakora ibintu nk'abandi kandi bagatanga umusaruro. Njyewe ndi Muhire Jean Claude, naho iyi ni Muhire Rwanda TV M250 TV. Ngiye kubagezaho impamvu zigera ku 8 ari byiza kugira umufasha ufite imyitwarire nk'iyi ngiyi, mbese kugira umuntu mukunda uri introvert. Impamvu ya mbere gukunda uyu muntu ntako bisa ni uko abantu badakunda kuvuga ikibarimo cyangwa se bavuga make batoranije. Introvert banyurwa n'uko bari. Icyo wamenya kuri aba bantu ba introvert, ntago akeneye uwo bajya mu rukundo, nta nubwo bakeneye abandi, oya, ntago babakeneye ahubwo barabashaka. Iyo rero umuntu uri introvert aguhisemo, aba agushaka, ntago aba agukeneye. Gushaka umuntu bitandukanye no kumukenera. Ahanini gushaka biri hejuru cyane kurenza gukenera. Gukenera umuntu rero icyo bivuze nuko iyo umaze kubona umuntu wari ukeneye, icyo wari umukenereye kikavaho, birangira wa muntu atagifite agaciro. Gushaka umuntu byo rero bivuze ko hari imbaraga ugomba gukoresha kugira ngo ubone uwo muntu ushaka, kandi icyo ushaka kugeraho birangira bigoranye kurekura. Mbese kurekura icyo washatse ugashyiraho imbaraga zawe biragoye cyane. Impamvu ya kabiri igaragaza ko kujya mu rukundo n'umuntu nk'uyu ari iby'ingenzi, ari byiza, nuko abantu bavuga make bashaka cyangwa se bari introvert bagira ukuri kandi ntibahinduka. Iyo uri umuntu w'umuntu uteye gutya, uba uri wa muntu wa nyawe, nta kimuhindura kugufata uko usanzwe, kandi icyo abantu nk'aba biyemeje ni uko kiba uko kiri ntigihinduke. Ntago bakunda guca abantu babo inyuma, kuko iyo abantu nk'aba bahisemo abo baba kumwe nabo baba ari abo, cyane ko bashyiramo ubushishozi mu guhitamo abababera inshuti. Umuntu uri introvert rero ntakunda gufata mugenzi we nk'udafite icyo avuze imbere ye, ahubwo usanga abantu yisangaho abitaho cyane ndetse akabafata nk'abantu b'agaciro cyane mu buzima bwe. Indi mpamvu ni uko abantu bavuga make batoranyije introvert bumva abandi cyane. Abantu bakunda kugumana ibyo batekereza ari bo introvert bazi neza icyo kwirengagizwa ari cyo ndetse no kudahabwa agaciro. Ibi ngibi rero bituma iyo murimo kuganira bagutega amatwi bakakumva, kandi icyo ari cyo cyose uvuze bakagiha agaciro. Iyo rero ushaka kuvugisha umuntu nk'uyu, kabone nubwo waba ushaka kumva ikimuvamo, byose kuri bo haba hari icyo bivuze. Iyo rero bagiye gusubiza bazakubwira bike cyane ugereranyije n'ibyo waba batekerezaho. Ugereranyije n'ibyo bo baba batekereza, usanga batavuga menshi mu kiganiro cyawe, nyamara nyuma ugasanga bagufiteho amakuru menshi ukurenza uko wowe bafiteho ayabo. Impamvu ya kane, bagira impuhwe ndetse no kumva abandi cyane. Abantu bari introvert bifitemo impano yo kugirira abandi impuhwe cyane, kubera ko byose batekereza ku bantu ndetse n'uburyo bumva abantu bibera mu ntekerezo zabo ku buryo abo utanabimenya. Abantu bameze gutya usanga biborohera kwisanga mu bantu ndetse no kubumva mu buryo bworoshye kurenza abandi. Bashobora kumenya uko abandi bameze byoroshye, cyane cyane iyo bazi neza ko uri bubisanzureho cyane mu buryo bworoshye. Ntabwo bajya basubiza umuntu bacira abandi urubanza, ahubwo bakoresha uburyo bwo kumva abandi kuko baba bazi neza uburyo kumvwa bimera. Impamvu ya gatanu, aba bantu bavuga ibintu uko biri badaciye ku ruhande. Muri iyi si ya none abantu nk'aba bavuga ibyo bashatse
gusa kandi bike ari bo introvert bafatwa nk'abantu batemera cyangwa se bafunga umutwe, nyamara aba bantu baba bazi abo bari bo ndetse batanatinya kurwanirira ukuri kwabo. Aba bantu kandi uzasanga batajya barekera kugaragara nk'abashimisha abandi. Mu maso y'aba bantu bishobora kugaragara ko ari kukubeshya cyangwa se ari kwirarira kuri wowe. Umuntu uri introvert nta kundi umuntu ugerageza kumubwira ibyo yumva ko ari byo ashaka kumva, ahubwo ibyo umuntu nk'uyu aba ashaka kumva ni ukuri gusa. Impamvu ya gatandatu, abantu nk'aba bari introvert bazi icyo kwikunda ari cyo. Ikintu nyamukuru abantu nk'aba bakora cyane ni ukwitekerezaho cyane, bakigenzura ndetse bakisuzuma mu buryo utakeka. Iyi ngiyi ni nayo mpamvu uzasanga bakunda kugushishikariza nawe kubikora. Abantu nk'aba rero iyo bamenye ukuri kw'imbere muri wowe babiha agaciro cyane kuruta undi uwo ari we wese. Ibi ni ukubera ko baba bazi neza icyo bivuze kumenya wowe wa nyawe w'imbere ndetse no kwikunda kuruta undi uwo ari we wese. Impamvu ya karindwi ari byiza kugira umuntu uri introvert ni uko abantu nk'aba bazi kuvumbura ndetse no kugira udushya muri bo. Ubusanzwe abantu batavuga byose baba batekereza bitewe no kumara igihe bihugiyeho mu bitekerezo cyane, bifitemo impano yo kurema uburyo bushya babonamo ibintu ndetse bifuza. Si abantu bose bateye gutya bazagira uburyo bumwe baremamo ibintu byabo. Akenshi uzasanga ubu bushobozi babubyazamo izindi mpano nko gucuranga, kwandika, kubyina, ubukorikori ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Aba bantu bibona cyane mu bintu bashobora gukora kandi bakunda kuruta kubagenera ibyo bakora. Aha rero niho uzasanga utunguwe n'ibintu abantu nk'aba birangira bakoze. Ikintu cya nyuma na nyuma cya munani kigaragaza ko ari byiza gukunda umuntu uri introvert cyangwa se wa muntu uvuga bikeya bitewe n'ibyo bari gutekereza. Abantu nk'aba bateye urujijo. Iki ni ikintu gikomeye cyane ndetse gituma bigorana kujya mu rukundo n'umuntu nk'uyu wa introvert. Akenshi uzajya ubona bameze nk'abakuzi cyane kurenza uko wowe ubazi. Abantu badakunda kuvuga byose batekereza bakunze guhisha igice kimwe cyabo cy'ibitekerezo, kubera ko ahanini ni ba bantu bagira amarangamutima yoroshye ndetse bakaba babifata nk'umwanzi wabo. Mu rwego rero rwo kwirinda, uzasanga hari byinshi batakubwira igihe utari uw'ingenzi cyane kuri bo, cyangwa se niyo waba uri uw'ingenzi ukagenda ubamenya gahoro gahoro. Uku kuba bateye urujijo rero bigenda bivaho bitewe n'uwo uri we kuri bo. Abantu nk'aba bafite agaciro, barasanzwe ndetse bajya bagira amahirwe yo kwiyereka abandi. Ahari nureba ku ruhande mu babukikije urabonamo umuntu witurije udashaka kugira icyo avuga ariko uri kwimwenyurira. Ntumushyireho imbaraga ngo agire icyo avuga, nawe umwenyura wikomereze. Nubona bikomeje gutyo ntuzagire ikibazo. Aba afite ibyumba byinshi by'ibitekerezo, aba ari kurebera icyarimwe. Ntawamenya ubaye uwa nyawo uza mu gihe cya nyacyo ukamukunda, ahari wazagirirwa ayo mahirwe yo kumenya byinshi biba biri kubera mu mutwe w'umuntu nk'uyu. None wowe waba uri gutekereza iki kuri iyi ngingo? Twandikira igitekerezo cyawe muri comment. Ntiwibagirwe gukora like nimba wakunze ino video, kandi kora subscribe ndetse no kukazogera hafi yayo kugira ngo ujye udukurikira mu byo tugenda dushyiraho buri munsi. Ntiwibagirwe kandi kudusangiza abandi ku mbuga nkoranyambaga zose kugira ngo dukomeze kwaguka. Mbashimiye ko mwaneze amatwi. Njyewe nari Jean Claude. Bye.